Babyeyi namwe bana, tumaze igihe dusoma udukuru tugiye dutandukanye. Ese mwari muzi yuko iyo dusoma ibitabo umwana ashobora kurota inzozi z'icyo azaba cyo bitewe n'ibitabo n'inkuru wamusomeye? Reka mbabwire rero, hano dufite abana benshi cyane bafite inzozi z'icyo bazaba cyo. Ese wa mwana uri mu rugo, wowe uzaba iki? Abandi bana reka bababwire icyo bazaba. Njyewe narose nzaba umuntu ukunda gusoma ibitabo, ndabibakorera. Abandi bana reka twumve. Indi ni inzu, nzaba umuganga. Ninkura nzaba papa. Ninkura nzaba umusirikare. Ninkura nzaba umwubatsi. Ninkura nzaba minisitiri. Nimbona nzaba umusirikare. Nifuza kuzaba Rwanda Work Mobile nka Mahirwe Pacifique, nkazajya nsomera abana ibitabo, nakabigisha kwandika, nkabigisha imirimo yo mu rugo. Igisubizo ku bana b'Abanyarwanda, yeah. Nasoma twasoma, bana tuvamo ubumenyi. Next time, want to sing with me. Yeah.